wumve witonze sikia okay kwirebera Noah wumve now look what you've done for me see miracles cyakoze ino ndirimbo yani Rock Entertainment n'ubundi kuzaniye karirimbo keza cyane Emeline Penza ari kumwe na Emi Vox bakubwira bati Oruwa abantu bambwiye ngo Oruwa nimba ngo bivuga Imana Emeline se sha wamenye ibi ngo nimba ari mu kiye kiri simba mbizi yo kakarimbo keza kabageraho gasozera twirebera filime y'umwaka bayise Noah ese Imana yarimbuye isi gute kugira ngo bigera Imana ifata icyemezo ivuga ati ngiye kurimbura isi byari byagenze gute barababwira ngo muzarimbuka mushaka kumva mwegere hano buri cyumweru ku gasonifilms.com tureba za filime mwita ngo nizimana sikia Emi ariko bano bana muri kumva amajwi bafite wumva indirimbo isi y'abana basiza amavuta bakozi b'Imana Emeline Penzi na Emi Vox badushyira mu mwuka ariko nanjye ndi gusenga hano hanze nza tuhita tureba filime yacu Noah ndaje okay cyangwa sindirimba magana bimeze bite nabasha kwandika imirimo ikomeye wakoze wowe wanguye wesoni unyabikubwisabwa umvijwe mpaye umunezero ubwo nari nihebye matendo mayo umetenda nima atabusana matendo yako umetenda kabagereho ni matabu okay kwa neema yako uabudiwe aho okay uramwumva wundi twabona udukunda nk'Imana sikia okay yeah see the way you care for me oh my Lord iyongoma gaye utimba kwitaba ese ni hemana twahanya nawe Oluwa ntaburi baya miracles now look what you've done for me see miracles it's always incredible everything you do Lord you do it for me Oluwa bega majwi we give you glory okay cause you deserve it now nditwabona wadukunda nkawe we give you praise cause you deserve it now nditwabona wadukunda nkawe wadukunda nkawe we give you glory you oh my God we give you praise oh my God we give you glory you oh my God we give you praise oh my mwagiye mu mwuka turebe filime okay murabizi sinjya mbeshya bikanze mbereka akantu babyeyi munkurikiye bantu mufite abana abantu mufite abana
cyase abanyeshuri murangije amashuri mwiza urabizi diplome ziri kubapfira ubusa n'impamyabumenyi zindi yiga imyuga mu mezi 6 uhabwa impamyabumenyi yemewe ku rwego mpuzamahanga hano mu Rwanda ni Remera Minerval bayigabanyijemo kabiri urumva ni buruse y'ikimwe cya kabiri nicyo wishyura udufaranga duke cyane mu mezi 6 bakaguha impamyabumenyi ikugaburira mu gihe gito ku isoko tugufasha no kubona akazi mubyukire kwiyandikisha. International Art College ishuri rya mbere ry'ubugeni ryigenga mu Rwanda ritambutse ubumenyi ngiro mu masomo akenewe hanze ha ku isoko ry'umurimo. Mutambuka rero mukarishya ubwenge muri creative art, video production, photography, graphic design, web design, software development, computer hardware and maintenance, electronic services, CCTV camera installation na music. Iri shuri ryakira barangije icyiciro cya mbere n'icya kabiri cyayisumbuye ndetse na kaminuza yemwe n'abacikije amasomo. Ifasha kandi abanyeshuri kubona scholarship zo kujya kwiga no mu bindi bihugu ndetse ikanabafasha kwigira kure e-learning mu bindi bihugu. Wicikanwa n'aya mahirwe gana Kigali International Art College KIAC ikorera i Remera ku Gisimenti mu nyubako Yusa Plaza muri etage ya mbere. Kwiyandikisha ni mu minsi y'akazi. Sobanuza kurushaho kuri 0783205698 cyangwa 0737765072. Wanasura urubuga rwacu ari rwo wa@kiak.ac.rw. Wahabonye hari ahantu n'ukuri muhamagare musubize inyuma mwandike zirana imbere mujyana abana bagiye kwiga. Hey, we give you glory. Ubu nawe watunga imisatsi myiza idacikagurika kandi igakura vuba neza ku bagore n'abagabo. Koresha amavuta yitwa Avo Classy Hair Growth. Ni amavuta yujuje ubuziranenge ndetse amaze kwamamara kubera kuba igisubizo ku bajahajwe no gutunga imisatsi itabereye ijisho. Ubu yageze ku isoko. Ukeneye kuyagura ubwawe cyangwa kuyarangura, hamagara 0788111949 cyangwa usure website www.avocare.rawa. Nanone ku bagabo mufite ubwanwa budakura neza cyangwa busa nabi, tubafitiye amavuta yitwa Avocare Beard Growth atuma ugira ubwanwa bubyibushye kandi burabagirana. Buriya bintu ntabwo ari ikintu nshaka gukora ariko ni ikintu mfite gukora. Umvisha amagambo ariko ciao ciao.